umpasiteri umwe wakundaga inyama cyane ubwo rero yaragiye mu materaniro ku cyumweru yageze mu nzira asanga hari inka yakubitswe n'inkuba bari kuyibaga abwira abo bantu bayibaga ati nimumbikireho ibiro bitanu mubishyire mu ndobo ndabifata mvuye mu materaniro nuko ageze mu rusengero kuko ari we wagombaga kwigisha aravugishwa ati mufungure indobo zanyu dusome mu byakubitswe n'inkuba ibiro bitanu yo numunyamerwe kurusha ba wundi waruho yarwise kurumirwa mbura reka icyatu kuko we yavugishijwe abonye igaramye kwa sebukwe mu gihe uyu we yari mu rusengero yigisha aha uri ni ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo waruza agashya kuri uyu muyoboro nuko uzajya utangira umwenyura ugasoza umwenyura uti nzajya mwenyura nte nanjye ndakubwira nti uzajya useka ukumbagare mu ruhanga hake nguko uko uzajya utangira kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko uba ari nako usoza uzajya usoreza ku gasetso kagufashe gukomeza kugira akanyamuneza urangwe n'ubukenkemure mu maso reka dukomeze twiyungure ikinyarwanda tunyuze mu birari by'insigamigani nyuma yaho Sabuhoro atakijwe n'ingoyi kubera kubohwa mu mwanya wa mwene nyina Nzigiye nyuma akayivanishwaho no kuvuga ko abagabo barya imbwa zikaryora cyangwa se zikishyura ndetse tugakurikizaho Nyirarunyonga Nyirakigunu w'igishegabo wavuze ati agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga tukabona ageze aharindimuka tugasanga kandi ijambo ryiza ari mugenzi w'Imana tukanamenya arita mu batanka isazi agarukiye hagati y'urupfu n'umupfumu aho guhakwa n'umugore namwinjira byagiye mpiru na nyoni ibintu byacitse adukuye aho binamu yakuye ubusanza ari hadika amatugunguru amata y'ururembo yishyurwa amaraso haguma umwami ingomirabazwa ab'ingoma yakamiye n'ibisaba amaraso agahuga umuco akandi umuco bushaku abwiriramo ruhararamanzi taho gakarago usize akabando kawe aho intaganzwa yicaye ntihava reka n'ubundi dukomereze muri uwo mugihe w'ibirari by'insigamigani aho tugeze ku nsigamugani igira iti iryavuzwe riratashye ryagize rite iryavuzwe riratashye ni iriki tega amatwi uraza kuryumva reka nguhe ikaze rero kuri YouTube aho ushakisha umuyoboro witwa JDS uburyohe bw'imyandiko ukaza kuhasanga ibi by'iryavuzwe riratashye n'ibindi byinshi byuje cyangwa cy'amagambo y'umwimerere mu Kinyarwanda arirwo rurimi dukesha abakurambere bacu batuboneye izuba mu Rwanda umu uracyari kumwe nanjye JDS ariwe Jean Daniel Sindayigaya iryavuzwe riratashye uyu mugani bawuca y'abantu bahurahuye ikintu kitaraba byamara iminsi kikaba uko bakabikenze nibwo bavuga ngo iryavuzwe riratashye wadukanywe nibabaza ku muturuka wa ngoma na nyagisozi ho ku mbayaga aho zari gitarama ahagana mu mwaka w'igihumbi na magana cyenda ibabaza uwo yari mu kankoronko ya Yuhi Gahindiro noneho nyuma y'igitero cy'ubuntu buzindu ibunyabungo inkuru igera mu Rwanda bavuga ko nkoronko yahaguye bamwe bati iyo apfa ntiyari kubura kibika abandi bagahamya ko yapfuye nyamara ariko ari impuha ubwo abanyarwanda bari bahagiriye icyorezo kibi hagwa n'abatware bafite ingabo z'umutwe Kanyamushanja ya Rwakagara mu Ruyange na Nyirimigabo ya Marara mu Ntaganzwa n'Ingangurarugo nuko rero igikuba kiracika mu ngo za Nkoronko urwo kumuturuka mu mataba ya Ngoma nizo mu buhanga mu bwanamukari bagumya kubivuga itumba ryose imvura ya Gicurasi itangiye kwamagira Nkoronko aratabaruka atungukira mu ngo z'ibuhanga impundu ziravuga impumbya zirururutswa inkuru igera ingoma ku mugore we ibabaza wari inkundwa akazi cyane nawe arishima yururutse impumbya arahimbarwa ahimba indirimbo y'ibyishimo igira ngo iryavuzwe riratashye mugabo we impeshyi iratangaje mugabo we iwacu ni kumuturuka mugabo we cya kinyoni kinyemera mugabo we icyaruzira amakenga mugabo we tukendereze tukese mugabo we tugituru wakiduhaye mugabo we impunda nyine ya ruhogo mugabo we umutesi ba mu mataba mugabo we Koronko amaze kumva indirimbo ibabaza yamuhimbiye nawe amusingiza agira ati babaza ni mubyara wanjye kandi babaza yamaze byose ubwo amutumaho ati aramara iminsi ibiri akakugeraho iyo minsi hise barategereza bigera nimugoroba imvura y'umuzajoro iragwa irakomeza bamwe mu baraho bati ntakije
abandi bati naho yaba yahagurutse ntiyagera ino yarara nzira. Bakomeza kubijyamo impaka, ibabaza akomeza kubumvira. Ageze aho aterura kandi karirimbo kagira kati: iragwa rutabatabana ngoma ayibambe we, uwaruvusha arayitwaza araza ayibambe we, iragwa kadasaya na ngoma ayibambe we, uwaruvusha akayitwaza kaza ayibambe we, uwaruvusha n'ikivugo cyahoronko. Nuko izo mbyino zombi rubanda barazamamaza cyane, kuko zaririmbwe n'umugore w'igikomerezwa. Cyane cyane iryavuzwe niyo bibanzeho, ikwira u Rwanda kugeza igihe ibereye iciro ry'umugani baca iyo babonye icyo bahorahuye kibaye uko bakabikenze, noneho bakerura bati iryavuzwe riratashye. Iryavuzwe ni ijambo ryahorahuwe bataramenya imvaho. Kuko kandi mumaze kubimenyera, reka dusoreze ku gasetso kabafasha guhorana umucyo mu ruhanga. Nuko pastoro ari kubwiriza ati: inzoga ni mbi, nshoboye kubona izo ku isi zose nazimena mu mugezi. Urusengero rwose hamwe ruti amen. Arongera ati: mbonye divayi zose arizo vin nazimena mu mugezi. Urusengero rwose ngo amen. Arakomeza ati: mbonye G&B zose na whisky zo ku isi zose nazimena mu mugezi. Abari mu rusengero bose cyane bati amen. Arangije kubwiriza, umudiyakoni arahaguruka ati: kugira ngo dusoze icyigisho cyacu cy'uyu munsi, duhaguruke turirimbe indirimbo y'ijana na 127 muzihimbaza Imana. Maze aratera ati: tuzanywa twese ku mugezi. Urusengero rwose ruti haleluya. Umusore yabwiye umukobwa wari waramubenze ati: dizi kuvaho wangiye ko ngusaba singisinzira nijoro, none nayoboye uko nzabigenza. Umukobwa musubizanya umutima mwiza ati: uzajye gushaka akazi k'izamu, cyangwa se uzumvikane na Roko Defense z'iwanyu mujye mukorana irondo. Icyo gihe Roko Defense zari zikiriho. Umugabo w'igisambo yumvise ashonje, anyarukira mu nzu asangamo ibyo kurya by'umwana, arabiterura abuze aho abirira, ajya mu bwiherero arya vuba vuba, ibyago bye biza kumuniga araniha. Umugore yumvise umuniho arahurura ati: byagenze bite? Undi araceceka. Agize amahirwe biramanuka ntiyongera kuniha. Umugore arongera arakomanga ati: hari urimo? Umugabo afata ya sahani ayambara ku mutwe. Umugore arambiwe asunika urugi. Umugabo abuze icyo avuga akomanga kuri ya sahani ati: mada witonde, ubu nabaye ushinzwe umutekano. Umwana yabajije se ati: kuki abageni bambara ibyera igihe cyo gusezerana? Se aramusubiza ati: mwana wanjye, nuko ari ibara ryerekana ibyishimo nk'uko iryirabura ryerekana agahinda. Umwana ati: noneho menye impamvu abagabo bakunda kwambara ibyirabura n'agahinda bahorana. Yarabubwiriyemo koca wari kumwe nanjye JDS ariwe Jean Daniel Sindayiga.